I am the future. Murakaza neza kuri YouTube channel yacu I am the future. Ntugende utarakora subscribe. Ngarutse kuri ya magambo y'ubwenge. Nanone niba uri umunyabwenge hari ibintu bitatu ugomba gukora. Hari n'ibintu by'ubwenge ngiye kukubwira muri video. Ibi ni kiri gice nakubwiye ko kuri YouTube channel buri munsi azajya hazayo aya magambo y'ubwenge. Ujye atega amatwi buri munsi agufasha kwiga, kumenya, guhugukirwa no kumenya isukwiriye kuba wabamo. Ndetse ujye umva buri munsi cyumenya ubwenge. Iminsi myiza y'umubeshyi n'iminsi myiza y'indyarya, iyo niyo minsi myiza ariko iba migufi kuri bo. Iyo minsi imara igihe gito. Niba umenya ko uri umubeshyi ukaba uri indyarya, iyo minsi yawe uri kubamo izaba iminsi y'igihe gito. Igihano umuntu akunda kwihereza mu buzima ni ukurakarira umuntu, kubera ko ni ukuvuga ngo ufata uburakari bwawe ugasa nkaho wiha igihano kubw'amakosa y'undi muntu yagukoreye. Bivuze ngo uburakari ni igihano twebwe bwacu dukunda kwihereza kubw'amakosa y'undi muntu yabashe kuba yadukora mu buzima bwacu. Ako kantu kamenye kandi ujye umenya ubwenge. Ugomba kumenya ko ikintu cyose cyatangiriye mu burakari cyose iteka mu buzima kizarangira n'ubundi mu gisebo. Ukuri kubabaza iteka kuba ari kwiza kuruta cya kinyuma umuntu yaguhishe. Buri munsi ntukajye buri munsi uhora ujugunya amabuye ku baturanyi bawe mu gihe ubizi neza ko nawe ubwawe utunze amadirishya y'ibirahuri. Niba uzi ukuntu ufite umutima wawe woroshye, buri munsi ntukajye uvuga amagambo akomeretsa, nyamara ubizi neza ko nawe bayakubwiye yagukomeretsa. Niba ubizi neza ko wanga gutukwa ukaba wanga guhemukirwa, byige nawe neza ubitekerezeho, umenye yuko nawe utakwiye kujya utuka abandi bantu. Niba ukeneye kugira ngo uzubahe mu buzima bwawe, aka kantu gashyire mu mutwe. Niba ukeneye kugira ngo uzubahe mu buzima bwawe, menya ko ugomba kugira ngo uzubahe abandi kugira ngo nawe bazakugaruza ibyo wabahaye. Muri ubu buzima itegeko tugenderaho ni uko ibyo utanze ari byo bikugarukira. Nutanga urwango ruzakugarukira, nutanga amafaranga azakugarukira, nugira ubuntu buzakugarukira bwikubye ndetse. Ariko n'umunsi uzahemuka niwiba uzibwa. Iyo niyo formule tugendera muri ubuzima. Jya umenya ubwenge. Mu gihe uzi ko umutima wawe woroshye rero ntukajya ufata igihe nawe ushaka kubabaza abandi bantu. Menya isi turimo. Ibihe bikomeye mu buzima bwacu nibyo bizatwereka inshuti nyazo. Buriya mu gihe uzaba uri kugerageza kugira ngo ubanze umenye ukuntu amazi yaba ari maremare, ntuzigere ukoresha ibirenge byawe. Oya, byagukoraho. Uzabona abantu benshi ku isi bapfa bagapfira mu myaka 25 yabo, ariko ntibashingurwe kugeza igihe bageze mu myaka 70. Rero cunga ubuzima bwawe utabwangiza muri iyo myaka ukiri mutoya. Hari inshuti 3 zo kwizerwa mu buzima bwawe uzagira: umugore ukuze, imbwa ishaje, ndetse n'amafaranga ufite kandi watunganije igihe kugira ngo uyakoreshe. Izo nizo nshuti ufite zo kwizera. Ndetse ikirenze ibindi byose ni Imana. Uzajya witondera utwo tuntu duto duhenze mu buzima bwawe, kubera ko ugomba kumenya ko utwo tuntu duto duhenze mu buzima bwawe ujya ubona ukabijya kutugura. Buriya ugomba kumenya ko burya n'itiyo iyo yamenetseho akantu gato ishoboye kuba yatuma amazi muri karitsiye yose yandura. Ugomba kumenya ko n'ubwato iyo bumenetseho akantu gato, ubwo ako kantu gato kamenetse ku bwato katuma ubwato burohama. Rero n'utwo tuntu duto duhenze ukunda gukoresha natwo ubwato twagukenesha. Jya umenya ubwenge. Mu buzima ikintu cyose ushaka ntabwo kizigera kiza mu buryo bworoshye. Jya umenya ubwenge. Umunyabwenge iteka ntabwo ajya asa nk'aho ajya impaka n'umuswa cyangwa se uwo nakita n'umuntu udafite ubwenge. Niba uri umunyabwenge ntuzigera ujya impaka n'umuntu udafite ubwenge. Buriya kandi ugomba kumenya ko iteka abantu bazajya bavuga cyane imbere y'abantu batabasha kuvuga cyane.
uzabona iyo uri umuntu utuje abantu bagira urusaku bagira n'akavuyo kenshi, mu gihe bazi ko wiyubaha bazajya buri munsi bajya baza bavuga cyane iruhande rwawe. Buri isura nziza ibyo nta kintu ivuze. Ugomba kumenya ko isura nziza iba nziza cyane iyo n'umutima w'indani ari mwiza, ariko isura burya ntacyo iyo ari nziza ariko umutima akaba ari mubi, iyo sura nziza nta kimaze. Urugendo ntago rworoha, ahubwo ikiba kiriho nuko tugomba kurukomeramo urwo rwaba rumeze uko ariko kose. Ikindi kintu uzabasha kuba uzabonera iterambere ryawe, urufunguzo rw'iterambere ryawe uzarubonera munsi y'uburyo wubahiriza amasaha. Kunyerera kw'ikirenge kwawe ibyo bintu ushoboye ko wabirokoka, ariko kunyerera k'ururimi rwawe birashoboka ko ururimi rwanyereye ibyo rwavuze bitabasha kuba byagaruka. Jya umenya ubwenge. Umutima w'ikigoryi uba mu kanwa kacyo, ariko umunwa w'umunyabwenge uba mu mutima we. Aka ni akantu ugomba guhugukirwa, kandi niba uri umunyabwenge wumvireho. Kwiyizera bizabasha kugukuriraho no gufungura amahirwe adasanzwe mu buzima bwawe. Uzakunda abanzi bawe, kubera ko nibo bantu bazabasha kukubwira amakosa ufite mu buzima bwawe. Niba icyo kintu kikunezeza, nta wundi muntu nta n'ibindi bitekerezo bigomba kuza ngo bikubuze umunezero w'ubuzima bwawe. Kabona icyo kintu niba ari cyiza. Igihe ntabwo gihindura abantu, ahubwo igihe cyerekana amasura nyabo y'abantu, ikaberekana abo bari bo, ntabwo kibahindura. Buriya gufata igihe cyawe ukaba uri kuva mu mwijima, ahubwo fata igihe ucana urumuri rwawe. Buri muntu wese aba ari umucakara w'imico ye. Cunga imico yawe urebe n'icyo imaza. Abantu benshi bazagushima, bashima isura yawe kugira ngo babashe kuba bagukoresha. Uzabona abantu bakurata, bakuvuge neza bashaka kugukoresha. Nutabona uburyo bwo kugira ngo ukorere amafaranga mu gihe uryamye, menya ko uzakora ubuzima bwawe kugeza igihe upfiriye. Paka niba utarabona uburyo ki bwo kuba wakinjiza amafaranga mu gihe uryamye, uzakora igihe upfiriye paka. Ntuzigera wishima mu buzima bwawe kugeza igihe wiza gushaka ibyishimo byawe. Kandi menya ko wakangiza ubuzima bwawe ariko ukomeje gukomeza guhangayikira ibyo bibazo byawe. Icyo kintu ugomba kugishyira mu mutwe ukagendana nacyo. Menya ko ibyumba ufite mu mutwe wawe ni bike cyane ku buryo udafite ibyumba byo gukomeza guhangayikira ndetse no kwizera. Ugomba gufata umwanya ukareba, ese ko mfite icyumba kimwe mu mutwe wanjye, kimwe ndagishyiramo guhangayika, kwizera mushyire he? Ugomba gufata umwanzuro, ese nihe ugomba gutoza kwizera, cyangwa se ugomba kuba wasimbuza guhangayika. Guhangayika ntacyo byakugezaho. Uko wakomeza kugendera mu muhanda mu biteka wayobye, menya ko buri munsi ufite amahirwe yo kuba wahindukira ukava muri uwo muhanda wayobeyemo. Ni ingenzi kugira ngo ubanze ucunga uburyo ki ugomba kugenga ubuzima bwawe. Ugomba kwiga gutuza kuruta uko wakomeza kuba umucakara w'akanwa kawe n'amagambo uvuga. Ibyiza ugomba kuba master wo guceceka kuruta uko waba umucakara w'amagambo yawe. Hari ibintu mu buzima bitazigera bigaruka. Amagambo wavuze igihe cyagucitse, nibyo bintu ugomba kwitondera. Ndetse n'icyizere wangije. Umunsi abantu bagutakarije icyizere, umunsi amagambo wavuze ndetse n'igihe, ni ibintu bitazigera bigaruka. Uzace bugufi kubw'urukundo ndetse unubahe, ariko ntuzigere ujya hasi kubwo kwingingira urukundo ndetse no kubaha. Yego uzemera uca bugufi kubw'urukundo ndetse no kubaha, ariko ntuzigere ubicira hasi ubibyingingira ubisaba kugira ngo ukundwe cyangwa se ngo wubahwe.
inyoni yavutse ikavukira muri keji ihora iteka mu buzima bwayo itekereza ko kuguruka ari indwara. Nawe utekereza ahantu uri niba koko ugomba kuba uhari. Iyo nta mwanzi ubana nawe, menya ko n'ubundi niba ubwawe mu buzima bwawe, ubwawe muri wowe nta mwanzi wifitemo, menya ko n'ubundi aba umwanzi wo hanze nta kintu yagutwara. Uko yaza kose, imbaraga zose yabazanye, nta kintu azagutwara. Jya umenya ubwenge. Agahinda kazagukomeza, ariko ubwoba buzagutinyura. Kubabara k'umutima niko kuzakugira umunyabwenge kurushaho. Ako kantu kazirikane. Ntuzigere usuzugura igishoro wacoye mu buzima bwawe kugira ngo uyu munsi ubumeze gutya. Ntuzigere uterwa isoni n'uko watsinzwe, ahubwo uzigire muri iryo somo wakuyemo wongere utangire, noneho wirinde kuzongera gusubira muri iryo kosa. Igihe cyagucitse ntabwo cyongera kugaruka. Umwe mu mwanya utera ubwoba mu buzima ni wa mwanya uhura nawo mbere y'uko utangira ikintu, mbere y'uko utangira umushinga wawe. Ubuzima ni imyiteguro y'ahazaza, ariko imyiteguro myiza y'ahazaza ni ukubaho nk'aho n'ubundi ahazaza ari ntaho, ukabaho kandi witeguye ibyiza, ukabaho witeze kandi ubayeho neza, ubana n'abandi neza. Abantu batsinda mu buzima ntabwo iteka ari ba bantu badatsindwa, ahubwo ni ba bantu batajya bava ku izima, batsindwa bagakomeza. Ntuzige kwiga gusubiza no kwitwara abantu. Ntuzige mu buzima bwawe kurakarira abandi bantu mu gihe ubonye ibyabo byanze, ahubwo uzige gusubiza mu gihe ubonye ibyo byose ubiciyemo. Mu gihe uri kureba ibyiza mu bantu nibwo uzabasha kwisobanukirwa. Ntuzigere uvuga nyamara utarabasha kumenya ukuri kwa nyako kw'ibintu ugiye kuvuga. Ubuzima bwuzuyemo ibibazo byinshi, ariko ibibazo ntabwo bihoraho, kandi n'ubuzima ntabwo buhoraho. Ahubwo banza uhangane n'ibibazo byawe wiyizeye, maze winezererwe kandi unezererwe ubuzima bwawe, kuko ibibazo ntibihoraho n'ubuzima ntibuhoraho. Jya umenya ubwenge. Abantu iteka ntabwo ari wowe bagirira ishyari, oya, ahubwo bagirira ishyari ibikorwa byawe wagezeho, umunezero ufite, amahoro ufite mu buzima bwawe. Iryo ni ryo shyari bakugirira, naho ubundi ntabwo ari wowe. Amasura meza ari ahantu hose, ariko imitima myiza biragoye kuyibona iyi minsi. So rero haranira kugira ngo umutima wawe ube mwiza kurushaho. Nubasha kuba wakontorora ubwonko bwawe, nibwo uzabasha gukontorora ubuzima bwawe. Erega mu mwijima niho urumuri rubasha kwigaragariza. Mu bibazo niho uzabasha kwigaragariza nawe ubwawe, ubuzima bwawe bukarushaho kumera neza kurushaho na mbere. Ntuzigere utegereza ko ubuzima bugenda cyane kuruta uko ubitekereza, kuko ibyo ntuzigere ubibona. Umutekano uzagera ariko udafite ubwisanzure, ibyo babyita gereza. Kimwe mu bintu bikomeye cyane dukunda guhura nabyo mu buzima bibabaza, ni uko ubuzima kenshi dukunda gusaza vuba, ariko tukamenya ubwenge dutinze. Buriya mu buzima bwawe ugomba kwibwira uti, niba uri umunyabwenge, ntabwo nigeze nanirwa, ahubwo nta nubwo nigeze ntsindwa inshuro 1000, ahubwo izo nshuro 1000 nizo nigiye mu buryo bwiza bwo kuba nabasha kwikosora nkakora ibikwiriye. Umunaniro buriya niwo musego mwiza uzabasha kugira mu buzima bwawe. Bishoboye ko watinda, ariko igihe cyo ntikizatinda.
wakererwa ariko igihe ntigikererwa. Iga kugendera ku gihe. Ntuzigera ubasha kugera ku biri imbere yawe mu gihe utabashe kureka ibiri inyuma yawe. Uwo mutwaro witure. Mu gihe uziga kubaho udafite undi muntu, niko uzabasha no kubaho muri buri kimwe cyose, mu bibazo byose uri gucamo, mu mibereho yose uri guhura nayo mu buzima. Impinduka ntoya yose wahura nayo mu buzima ishoboye guhindura itandukaniro ridasanzwe. Uko ubwoba buzabasha kukwegera, ni nako ibintu byinshi bizabasha kugutera bikabasha kugushyira hasi. Kuko umugabo nyawe iteka amagambo agomba guhura n'ibikorwa. Rimwe na rimwe uba ugomba kugenda kugira ngo ureke abantu bagende, ndetse n'uwo mubano ufitanye n'abantu urangire. Ntuzigere ugira ubwoba bwo guhinduka, kuko n'ubundi bizarangira bibaye uhindutse. Abantu ba fake bagira ishusho kugira ngo babashe guharanira bagaragaza nk'aho ari abantu bakwiriye cyangwa ari abantu ba nyabo, ariko mu by'ukuri ari aba fake. Ndetse abantu ba fake iteka bazahora bagaragaza ishusho nziza kugira ngo bagumane abantu batabitayeho mu buzima bwabo. Uzabona niba uri umuntu wa fake iteka uhora ushaka kugira ngo wemeze abantu, nyamara abo bantu uri kwemeza ari n'abantu ba fake uri kukwemeza kugira ngo bagume mu buzima bwawe. Kandi ikindi mu buzima bwawe, rekera kubwira abantu ibirenze ibyo bakeneye kumenya. Vuga mu rugero. Tangira kwiga kuba wenyine, kubera ko nta muntu uzigera abasha kukubabaza umunsi uzaba waramaze kwiga ibi ngibi. Ibintu byose ubasha guhereza ubwonko bwawe nibyo bizabasha gukontorora ubwonko bwawe. Ibyo uvuga, ibyo wirwamo. Gukura kwa nyako ni ukwiga kugenda mu gihe uhunga abantu, ugahunga ibibazo biteye ubwoba cyangwa se bikubuza amahoro y'ubwonko bwawe. Uko niko gukura kwa nyako. Mu gihe ubonye ibintu bikubuza amahoro y'ubwonko bwawe, bikwambura icyizere, bikwambura icyubahiro, bikwambura agaciro, bikwambura ibyo ukwiriye, self worth. Igihe ibyo bintu byose bikwambura ibyo byose, ukiga kubihunga, uko niko gukura kwa nyako uzahura nako mu buzima. Mu iherezo rya byose hari ibintu bitatu by'ingenzi: uko uzakundwa, uko uzakunda, uko uzabaho, ubuntu ugira mu buzima bwawe. Ikintu cy'ingenzi ugomba kumenya ni uko ugomba kuzarekura ibintu byose bitakugenewe. Ibyo ubona bitakugenewe, bitagukwiriye, ugomba kuzabireka. Ikindi kintu ugomba kumenya, kujya impaka n'ikigoryi birangira mwembi mubaye ibigoryi. Ugomba kumenya ubwenge. Iteka mu buzima bwawe uzakunde roho y'umuntu, ntuzagendere ku isura cyane. Ikindi kintu ugomba kumenya, kubabarira ntabwo bihindura ahahise, ariko byibuze bihindura ahazaza. Icyo nicyo kintu ugomba kumenya. Kandi ibintu byakubabaje ni nabyo mu by'ukuri bikwigisha. Umunyabwenge iteka mu buzima hari ibintu bibiri, hari n'ibintu bitatu abika nk'ibanga, akabibika mu buzima bwe, akabihisha umuryango we: intege nkeya ze, umubabaro agira, ndetse n'agahararo ke, infatuations. Ibyo bintu byose niba uri umugabo w'umunyabwenge uzabihisha umuryango, ntuzabyerekane. Intege nkeya zawe. Urukundo ntabwo rupfa kubera ko habayemo distance yuko abantu babiri bakundana batagihura, ahubwo rupfa kubera bombi bashidikanya. Ntuzigere uncira urubanza, nyamara keretse igihe uzaba 100% nta kosa ufite mu buzima bwawe. Ni nayo mpamvu wabona igisambo ku muhanda, wabona undi muntu wese ku muhanda, ntuzigere ucira urura muntu urubanza, kubera ko nawe turamutse twinjiye mu buzima bwawe
tugashaka ikosa, nawe twagushyira ku muhanda tukagucira urubanza nk'uko uri gucira urubanza uriya muntu wese uri kubona ku muhanda. Uko ubona bano bantu bacira imanza, nawe burya tugushyize ku karubanda tukareba amakosa yawe tukayareba, nawe burya nta wakureba neza. So ntugacira abandi imanza, jya umenya ubwenge. Ntugende udakoze subscribe kandi ujye muri comment uvuga ati ndafashijwe. Ciao ciao, ndabakunda cyane cyane. Ciao ciao, William Vision. Imana ibahe umugisha.